Hari ikintu buriya nari ndambiwe nuko mutabizi. Inyo zanyu, ibibuno byanyu, amatako yanyu ari hanze. Abagabo n'abasore mw'uno mudugudu bari baragowe. Mwajyaga mu nama tukabona Wewe nshinga. Hazamuka aho hantu hari igihe ngiramuka ndabakubwira. Ye. Ah, ntureba noneho, ntureba. Mwajyaga muha mwamenennye mugendamo. Ya. Noneho byagenze bitari. Se wabaye iki? Noneho ku birenge. Ufite ikihe kibazo muzima? Manureho gato wongere urebe dore. Sha, cyakora cyo ibi byo noneho ndabishimije. Ese mugiye gusengera noneho muri ihe torero cyangwa ni idini? Ntabwo tugiye. Mwakije mwabaga mwambaye mini, reka mwagejeje. Hanyuma se kamubaza, kwambara mini bivuga ko uba udakijijwe? Oya, umva, noneho kabisa ndabemeye. Niba ari Bonani, niba ari Noheli, niba ari Pasika, simbizi. Hari uwuhe munsi mukuru se? Nta munsi mukuru uri hano muzehe, ahubwo Ugendanye tubwire, utunguwe n'iki? Umva, ntungwe n'uburyo najyaga mbabona muri karitsiye mugenda muhenera isi n'abantu, none ubu uyu munsi mwambaye ibishimwa n'Imana. Byankumbuye agakiza pe. Iyi myenda noneho iremewe mu Rwanda no muri Amerika. Noneho muri abakobwa bizihiye u Rwanda. Muranizihiwe pe. Ariko ntureba noneho. Aho tugiye ntituva. Inda zajyaga ziba zanamye, imikondo igenda Ibintu mubwira igaragara, byumvise. amatakore kari hanze, noneho mwambaye neza. Nakubwiye, ahantu tugiye ntituvayo, turongera twambare nk'ibisanzwe. Noneho n'urwiyerurutso. Cyane. Oya, mugume mw'uyu mwambaro, ni mwiza kabisa. Ibihe byose nibyo bikwiriye umwari w'u Rwanda. Dore kuva navuka, dore kuva navuka nanjye maze imyaka maze nanjye sinyiza, ariko nabera ntabwo nari nakabona mwambaye neza gutya. Nama nababona umukondo hanze, inda hejuru, amatako n'ibibero byabaga biri hanze, ariko noneho uyu munsi Imana ihabwa icyubahiro pe. Ibintu mwakoze byo rwose ni byiza, ndabishima. Noneho mbye. Rwose uyu munsi Imana ihabwa icyubahiro kabisa. Wa musaza we, ujye bureka amaze mwibarize. Seka amagambo Ariko mbonye ikintu gishyashya mw'uyu munsi Hanyuma se w'uyu ushinzwe mwaka. iki? Ushinzwe iki? Ushinzwe iki? Twe turaziranye ku buryo uduhagarika Ariko se ni ukatubwira ubwa amagambo. mbere, ni ubwa mbere. Nturi Kuba umukobwa wa Mfungura duhura Dominico? ntabwo bikureba. Nturi umukobwa wa Dominico? Birakureba? Ego, Ibyo ntabwo man. bikureba igihe wahagarikiye abantu uvuga uvuga uvuga. Ariko Siko ntibitanga amagambo ariko ereka ibinengwa tujye tubinenga Erega kwambara no Hanyuma niba ubinenga, twagusabye ngo uze ubitunengeye mu maso. Oya, genda. Genda birebye rwose. ubinengera aho Ngewe usanzwe Karoli mbona ni ubirengera, ibyo ntabwo bikureba. byiza. Oya, ni byiza pe, ni byiza kabisa, cyakora Abasaza barashyanuka. Nanjye ubu ngubu ndi kumva Ntabwo ari byanshaka. ugushyanuka, ariko se aho Nese ariko udashyanuka, reka mbanze nkubaze. Barakubwiye ngo uzaducunge nitwambara rumbiya, uze utuvuge utugambo twinshi nka wagira ngo baguduce. Cyane, buriya niyo mwambaye imini nabwo ndabivuga. Nyine ndakudutumye. Ngaho genda, ngo aragenda akabivuga. Genda ukomeze ubivuge aho bivuge. None nongeye kuvuga nti ba bakobwa mwari muzi biyambika ubusa, noneho nsanze bari smart neza neza, izo ari makasitu neza, ndabivuze nabera. Hari umuntu wakudutumye si? Oya, Mwese kuki uri kwiyahuza amagambo? Oya. Basi. Naho amagambo oya, yabaye mbonye meza. agashya. Hari ikintu buriya nari ndambiwe nuko mutabizi. Inyo zanyu, ibibuno byanyu, amatako yanyu ari hanze. Abagabo n'abasore mw'uno mudugudu bari baragowe. Mwajyaga kunama tukabona Wewe nshinguka. Shinguka. Oya, ariko none Uretse mbanza nkubwiye, twakubashye, ndakubwiye ngo ntabwo dushinzwe, ntabwo turya iwawe, turi abana bawe twebwe. Oya. Wara, Niko se tubyaye. muzehe, ko ndeba Umuntu umupanze ufite ko ndeba umupanze Oya. Farumasi igahita ikinguka, ubwo ngubwo ntabwo wari umurozi? Undi se uyu urabona ari shyashya? Reba, urebe ko farumasi idakinguka. Ureba igihe Wari ugiye ahereye gutanga yibaraguza imiti. Wavuze iki kugenza Oya, tukigendera? uri kubona. Nari ndi kwigana uburyo Wari mwurira uyaboye, moto. ubu ngubu uri kubona Oya, ko hari ukuntu mwurira moto. Twakubashye. Erega ni munyibari, ni mukuru, ndabaruta, ndi n'umuyobozi. Ahasigaye aka gasaza tugahonda. Reka mbanze nkubwire. Ukubita umusaza uruka imvi, niko byanditswe. Ushinga ku ndaya zigukubita. Muze bazi ikintu. Ntuzongere kumva umuntu wese. Ibyo bintu byumva. Ariko Utubona tugenda. Ariko nabashimiye, yavuze. Nabashimiye, ndi kubiseguraho, ndi Uri kwisegura kuri kubataka, banki. ndi kubabwira rwose Twebwe mwakijijwe, twagusabye mwabaye ko abakobwa beza. nta kuri None se kwawe mwakoze. dushaka, nta kuri kwawe dushaka. Twabyambaye tubona ko ari birebire, wiza kutwibara gusa kandi ntukajye ushyanuka. Komeza ibyo ujyamo, natwe dukomeze. Utubabarire, utubabarire. Siko muba mufite amagambo. None se basi ibishimwa tujye tureka kubishimira? Nakubwiye ngo ndakwiyamye, ndakwiyamye, ibyo Ibyo ubimenye. ni ibintu byoroshye. Mwiriwe neza. Dore mpuye nabo. None se uhagararanye na bino birara ushaka iki? Do, ntuzi ko bambaraga mini bahenuruye amatako n'amabuno n'imye zose ziri hanze? Ariko noneho reba ukuntu noneho babaye abana beza pe, beza pe, beza pe. None se we noneho ko uyu munsi Noneho bajyaga bambara za nkweto zimeze gutya, zimeze gutya. Niba ngo bazizita ntunshingaho mama gutya, bagenda bigira ubundi amabuno n'amaki byose biri hanze. Ariko ubu none mwabaye abakobwa beza mbye, ndabibashimiye. Ubundi twari dusanzwe turi babi. Nyine, ariko namwe uyu muntu yambaye ubusa burya ntabwo aba ari Sha, mwiza. ni ukuri umva mbabwire pe, mwambaye neza, mwambaye neza pe, mukomereje aho ngaho ni abakobwa bashima Imana. Urega ngo n'agakiza ngo karabegereye, ngo Yesu agiye kuza vuba. Noneho namwe mwabimenye pe. Ndi kubona mugiye mu misi. Muzise twabarambiwe. Ntuzarambirwe umuntu ukubwira ukuri. Twabarambiwe kubera icyo umukobwa bw'iyi minsi mutagibwa inama ubundi. Oya, noneho babyubahirije. Mwagiye mwumva inama z'abantu Mwabyubahirije. babakuriye, z'ababyeyi bababyara. Ntabwo Mwumva wabyaye. inama mwabiki. Ntabwo wabyaye. Narabyaye. Mama afite izo ngira, nawe genda uzigire uwo wabyaye. Nawe Umubyeyi wese waramunaniye. ni umubyeyi. Nawe waramunaniye. Niba naramunaniye. Atantakira buri munsi, buri munsi. Ni bande baraye muri ruhurura bambaye ubusa? Ni mwebwe. Ni bande Kandi shaka Nabi, nanjye ntabwo nambaye imyenda nyazo. Niba usanga rero kambabwira. Izo nama zawe uzajye kuzigira wa mwana wakumenye. Umva mbabwire, igihe mwahereye twabarambiwe, twabarambiwe. Mwese mufite abana, mujye mujya kubagira izo nama. Naho twebwe sha, twebwe rwose ntabwo mwatubyaye. Mbese Ushatse kuvuga ngo ntawe hano uhanutse? Nindara muri rigori ukansangamo, uzameneho amazi, uzatweho ibiki, ntuzamure, muzandekeremo. Kandi naragusanze wasindiye mamere muri rukonda, hariho abagabo Icyo nka 12 utamunyaye bari se hejuru. nk'uko abandi bose babigenza, Baba bari kuri nde? Baba bari kuri nde? Muri kuri kabashengu. Baba bari kuri njye, sibyo? Hari umukobwa wasanze aryamyemo, niwe bari bariho. Rero kamubwire, ndakwiyamye, ndakwiyamye, mbisubiremo. Ariko buriya reka nkubwire, iyo woroheye abantu barakumenyeza. Ubu iyo uza kuba twiyambariye kwa kundi tugahura, habe n'uwari kuvuga mwiriwe. Rero uba worohereje abantu Uzi akandi kantu keza? Sha yewe, reka Ya maguru mbihorere mwajyagamo nigendere. mwaziritse, noneho mwaziritse amaguru. Ugenda n'uburyo yawimenyereje Uburaya bw'ubukobwa. Ngaho ciao. Mukomeze muhenure mwandaya. Nta kibazo, ngaho tureke Bajya duhenuke. bavuga ngo iyo wamenyereje imbwa zirakurira. Hanyuma wowe uhagaze aho umara iki? Uhagaze umara iki? Uracyashaka Uri mu ibanga kwibara? uri mu biki? Ngaho nimwigendere, ngaho nimwigendere. Katwigendere n'ubundi. Ubundi si cyavugaga iki? Nimwigendere kabisa. N'ikindi gihe tukajya ushanuka ku bantu. Yewe, uwapfuye arihuse koko, atarebye abakobwa bo ku gasozi ka Sebuturire. Baba we, ababyeyi turi kubyara dufite ibibazo. Icyakora cyo Mana ubarengere.